barize yaranadutorotse aragenda nkajya kwivuza no mubapfumu tutanabizi bakamuha imiti tutanabizi igihe cyaranageze aranaduhunga duhungira kwa nyirakuru abantu benshi ntibari bazi kwa none kwa nyirakuru arwarira igihe kirekire bari nko bamuvuza abantu batazi kugisha inga twari dutunze iki gihe twari dutugaranye kuri isa ni ikintu kitwa ubutaka naho ubindi byose cyadushizeho twari dutunze ubutunzi twari dufite bwose usibye ubutaka nibwo dusigaranye ubwo tugiye kugirirwa umugisha tugiye kugirirwa ineza nibwo arari aho ngaho iwanyu tugiye kumva twumva ati birimo kuzamo gake gake biri kuzamo gake gake nimunyohereza amafaranga ikibazo cyacuritse dushima imana tubona uko tugurisha ibyo twari dutunze amafaranga turayohereza ubwo twashimira imana kandi turagushima by'umwihariko abanyarwanda ko tuvuga ururimi rumwe umuntu akava mu karere akajya ku kandi ibyo ni isumbwe turusha ibindi bihugu waduhaye turabigushimira twageze kuri uyu musozi abantu babo batwakiriye abantu babo ni bazima dusanze ari amahoro uhaduhe umugisha kandi uduhanishe tugiye muri gahunda zacu zigendanye n'ubuvuzi bw'abamarayika bera bashyizeho turakuraritse kugira ngo umwuka wawe wera atugenderere abamarayika bera batacumuye batugote batube hafi ibivugirwa hano n'ibikorerwa hano babe aribo batubera abayobozi ndetse buri kimwe cyose kiyoborwa nawe tujya kibona mu izina rya Yesu abarangi rero sinzi ese ni ubwambere iyo jambo ryumvise rero wenda turaza gusaba aba bavandimwe twaherekeje bavuga ukuntu bamenya abarangi n'impamvu bagiye kuvuza abarangi cyatumye bamenya abarangi ese bamenya abarangi byagenze bite ijambo ni ryawe Eric murakoze kuba ijambo urimo kumva ati umurangi wenda mukumva ni ibintu bikomeye ariko ntabwo ari ibintu bikomeye ni marayika umanuka ukikorera akivure mbese ubwo nanjye kugira ngo abangaba n'abavandimwe twese duhuriye mu murimo nagize gukemura n'ikibazo cy'uburwayi ndarwara ngera kure ngeze aho gupfa ndivuza nta biranga nanjye kwivuza byanze ntaduhagararaho ese Christian uyu mugabo uyu muvandimwe wanyu arwara urabizi urabizi ntabwo ibyo niba yararwaye umubyeyi we arihera ufite papa wawe turashaka ko ujyana rwose papa arihehe papa wawe sinzi utuntu ngo agiye kuzana mu rugo hari ngwino ngwino hano turabona ntabwo ngiye turagukeneye yanagura ibirenge uze hano yabihanagura natambuye yicara aho ngaho rwose Eric hari ibintu atubwiye ariko dusanze abantu batazi hano kuri uyu musozi Eric agenda akava hano yari afite ikihe kibazo ava hano afite ikibazo cy'uburwayi yari arwaye ate kugira ngo ube wicare yafashwe ati yari ameze gute kugira ngo aba bavandimwe batabizi kuko twebwe turabizi nubwo tutaguye turi hano ariko yaje adusanga urumva ariko turajya ngo usobanurire mu by'ukuri aba mu baturage cyangwa mu giturage buriya n'umuntu ashobora kurwara akibera mu rugo si byo bakagira ngo umuntu agiye gupagasa niho umuntu yakiriye iyo ndabeshya wajya kumubona ngo umuntu ngo yatanze ibihoho ngo ese twe tuzi ko agiye gutembera ese yabaga mu rugo yari yapfiriye si ibintu nk'ibindi tubwire rwose wenda tubabarire uhaguruke kugira ngo uvuge uburwayi bwa Yeriko mvuge mpagaze byaba ari byiza byaba ari byiza kugira ngo tubyumve twese nibyo uburwayi bwa Yeriko atangira gufatwa mbese yafashwe nk'umuntu waciwe n'inzoka ajya kwa muganga ageze kwa muganga bamuha imiti
bamaze kumuha imiti ubwo neneho birushaho ayizana uburibwe afurutwa cyane ubwo bigeze nyuma hari umusore w'inshuti yahise ahamagara ati bati nafuruswe narwaye inzoka ati none nagiye kwa muganga abantu ibinini ariko aho bigeze ubu byanze kugira icyo bimara ati reka mwohereze neneho imiti yo muri farumasi ikomeye ture ko hari icyo biratanga imiti yo muri farumasi arayimwoherereza amaze kuyimwoherereza neneho uburwayi burushaho arahimbwa mu mutwe ati ibintu biri kujagajaga nk'ibinyugunyugu ati hari ibintu biri kunshibura mbese ku buryo burenze cyane ku buryo byari bigeze tukamubwira tuti ni inzoka wihangane mbese ati hoya ati nyamara ati nubwo muri kundeba ati nyamara ndababaye mbese twebwe natwe twabifashe nk'ibintu by'ibikino nta nubwo twigeze tubifata nk'ibintu by'uburwayi rubabaje bigeze nyuma agataka ati nyamara ndababaye umva igihe cyaranageze twebwe kubera ko turi n'abantu babarukore ntitwabyubakaho tukavuga tuti icyo ujya gusenga utokereshe shitani mu izina rya Yesu uzakira ati kuza ari twebwe tumugira inama akajya mu masengesho akarara mu masengesho muri ADP ubwo akajya mu masengesho akararamo wakirwamo ibintu bikanga mbese bikiyongera aho kugira ngo bigabanyuke bikiyongera ati ne ntati ndumva biyongeye igihe kiba kirageze ne ntaranaduturuka tutanabizi wajya kwivuza mu buryo tutazi twebwe turimo tumucyahafuza ubuntu mbese neno wamubona ukabona kubera uburwayi yarwaye ibintu by'umuzengero ukabona ntakiriwe ukabona ntakiriwe mbese ukabona ni umuntu wazengeye cyane wabaye nka debiri ugasanga abantu mu gasozi ngo ruriyarwana ngo rwarunaka ngo rwabaye urubwa ngo wagira ngo ni urusazi ngo rwarasaze kandi ari mbese ari umuzengero w'iki ugasanga mbese abantu hirya mu gasozi bavuga yabo abandi bavuga yabo tukituriza tugaceceka akajya kwivuza hambere umva ntanabigize ibanga nawe ubwe mwabimwibariza yaranadutorotse aragenda akajya kwivuza no mu bapfumu tutanabizi bakamuha imiti tutanabizi igihe cyaranageze aranaduhunga duhungira kwa nyirakuru abantu benshi ntibari bazi ko noneho kwa nyirakuru arwarira igihe kirekire barimo bamuvuza abantu batazi ahantu aho nabwo ntiyakira ubwo igihe kiragera ngo yigiraga ibintu bya primaire yaratanze amafaranga nibwo yamanutse mbese asa nk'umuntu w'umurwayi n'uburyo yanayikoreye n'uburyo yanayitsindiye ngo sinabasha no kubyinjiramo simbizi ukuntu yari ameze yayikoreye nyine arwaye zose ibyo ndimo kuvuga ubwo igihe kiba kirageze yivuje ahantu benshi abarokore bakamujyana ahantu henshi basenga bakewe sinzi ntantu bamujyanaga nitwa Mukabarasa Francine yari nk'umukobwa intego kuzakorwa nari kwitwara kubona Eric amara igihe mu rugo nkaba ntabaza none nkambarutse nkagera iwanyu icyo ni ikosa twararikoze tekereza igihe namaraniye umwana wanyu nta no kuvuga ngo ese koko navuga ni mwezi koko ariko tubireke ibyahize tubireke kubizimbura ariko urumva ko nyine kariho ibyo byarabaye ariko mu kumurwaza kwe ku kintu ku kibazo mbese cy'amafaranga ntabwo twigeze tumutererana numva twageze aho kugurisha inka twari dutunze iki kintu twari dusigaranye kuri iyi saha ni ikintu cyitwa ubutaka naho ibindi byose byadushyizeho twari dutunze ubutunzi twari dufite bwose usibye ubutaka nibwo dusigaranye ubwo rero tugiye kugirirwa umugisha tugiye kugirirwa ineza nibwo yari aho ngaho iwanyu tugiye kumva twumva ati birimo kuzamo gake gake biri kuzamo gake gake nimunyohereze amafaranga ikibazo cyakemutse dushima imana tubona uko tugurisha ibyo twari dutunze amafaranga tuyanyohereza ubwo rero twashimira imana kandi namwe tukabashima ko mwakoze igikorwa gikomeye ese urabyumva rero wenda turakomeza tuganira njye ndumva wenda n'ubuhamya bwa Erike niba ibindi tuza kugira umwanya uhagije arabutanga ariko ubu ngubu mbabwize ukuri Erik yaravuwe kubera ko abarangi ari abamarika b'imana basanga nawe afite impano yo kuvura ariyo mpamvu uyu munsi yaje
kugira ngo ugomuze nabwo buze kuri uyu musozi ese hari abameze nka Eric bari hano bahari hano kuri uyu musozi bivuga ngo rero ubu Eric yaratabaye kandi namwe agiye kubatabara murabyumva nka wa wundi warwani bajya bavuga ngo intwari mu bikorwa ingana n'intwari ku rugamba murabyumva urubuga yagize ibyago ararwara ariko aho akiriye bya bindi byakorewe bya bindi byiza birashaka kuza no kuri uyu musozi kugira ngo bigere gute batabare abarushye n'abaremerewe iyo wenda bidatinze kuko murabona ikirere nawe umuhanda wanyu ntabwo woroshye akabura gatonyanze kagumira hano kugeza izuba rizavira akaba ari gutuhaye dutaha murabyumva kandi dufite akazi kenshi bivuga ngo rero turagira ngo wenda kugira ngo dutangire murebe ibyo Eric agiye gukora hano wenda noneho ubujye wabaza ibibazo noneho ushaka ikibazo wese abaze turamusubiza Mutunguke, Nimutunguke, Nimukama ya Rwanda, Mutunguke, Mbarebe, Nimukama ya Rwanda.